kukubaza na nashaka kubaza kubakinnyi abakinnyi bashyashya abatarakinnyi muri match ya muhazi mu myitozo bimeze bite mu myitozo barayitangiye ijana kugera bose bari mu myitozo habejo barakoze n'uyu munsi barakora umutoza Robertinho ni uzagena abajya mu kibuga gusa ku munsi weje cyo nabamenyesha cyo si umukino wo kugerageza ngo ni precision ngo barahisimbuza ikipe yose oya azapanga 11 beza bashaka insinzi azasimbuza bitewe n'abakeneye umutoza gusaba abanyasenegali n'uyu munyagabo umutoza yatubwiye ko ari abakinnyi beza ubwo reka tuzarebe niba baha uwo mwanya tubarebe kuko natwe ntiturababona mu kibuga mu myambaro ya Rayon ku munsi w'ejo ibyitezwe n'ibihe rero igice cya mbere tuzakina n'imyenda imwe mu gice cya kabiri dukina n'iyindi myenda iyo ni surprise mba breakingiye muri away kit na ni zose zizagaragara home kit izakinishwa mu gice cya mbere away kit izinishwa mu gice cya kabiri akune kamwe mu dushya cyane rwose ubwo nazamu nayo izaboneho kwerekana imyenda yayo nayo mwarabibonye kuko umunsi w'ejo aribwo bayimuritse ku mugaragaro bazayikoresha nabo muri iyi match muri make ni uko nguko umunsi wacu upanze rero tujye hari ikintu kinshimishijemo shimye ko ubundi umuntu abyumvise ngo yumva ngo bizatangira saa yine umuntu ahita yumva n'ibintu birambiranye ariko uburyo bisobanuye uburyo bikasemo amasegment ibice ibice ni ibice ibice ahubwo ugezeho kumva ntibihagije ukumva nyine ni duto uko bateze presentation y'ikipe ya Rayon y'iyi sezo iramara iminota 45 yonyine ugomba kubatera amatsiko twabipanze gutyo niyo mpamvu twitabaje abahanga muri ibyo bintu hari kampani isanzwe ikora ibintu bya screening kwerekana imikino kwerekana ibirori dufite ama big screens manini azaba ari mu bice bitandukanye bya stade ku buryo niba umukinnyi utemo kumureba mu maso azaba ari kamera imuri mu maso izajya ibikwereka aho wicariye jimeri zacu zabonye bivaniya aza irimo yambuka ku mupaka mu rusumo ubwo birumvikana ko match zanyuraho ariko se ibi nk'ibi birori bindi bisanzwe guhera mu masayi n'umuntu ntantu yabikurikira ibyo birori rero bizaba kuri YouTube ya Rayon wenda kuri Rayon Sport TV rwose ibyo birori bizaba bihari no kuri Azam TV hari amasaha bazashyiraho ibyo birori tuzatangira nabo kare mu masaha 9 bazabashyizeho nabo ku buryo rwose dufite ibirori byiza ku munsi w'ejo hanyuma twanashimira cyane Azam FC n'ubuyobozi bwa Azam muri rusange yewe ejo nahuzananye n'abandi bantu simvuze amazina avuga bati turabakubitira hamwe bazarira bombi ubwo abavuze ni bariyizi abo bantu se bavuga ko ubucuti buje kubera tombora ati turaza ku umena minshishe ahubwo bagize amahirwe yo kubona Azam irimo ikina n'ikipe ikomeye ntabwo bayibonye kuko yari yibereye muri Maroc kandi nabo bazagira amahirwe yo gukina n'ikipe ikomeye nabimenye ko bazakinana n'indi kipe muri Tanzania n'abejo ubwo bari bamaze iminsi bakina n'ikipe ngo zo muri Sudani y'epfo bakazitsinda kimwe byagoranye bagakina n'ikipe zabaye za 10 muri shampiyona ya Tanzania ubu byibura football yacu yatangira kubona igipimo muri iyi ahubwo ubushize ndibuka ko nko kuri Rayon de wagira kuri izi matche za Rayon mpera mwakinnyi ya confederations wari mu Rwanda n'abantu nka barikari bashaka kwerekana imipira uko bishakiye muri stade ubu rero reka mbamenyeshe abo bantu ntugende utagize icyo ndumva n'icyo ngera na soreza normalement muzi ko bakameramani bafata imipira bajya kuyibati hejuru y'ibati ubu nta mukameramani utari wa Azam TV cyangwa wa Rayon Sport uzemererwa kujyayo ahubwo tuzabakorera icyo bita official highlight bose yemerewe gupostinga yemerewe gukoresha kuri YouTube ye biri free bazaba byemerewe tuzabibaha iminota 5 nyuma ya match tuzahita tubaha iyo highlight bazaba banemerewe kuzana kamera zabo mu rwego rwo gufata ama interview nyuma ya match ariko during the match ntabwo bizakunda ko hagira undi muntu werekana iyo mikino kubera ko ni ibintu bigomba gukorwa mu buryo buri professionnel Azam yateruye ya ndege yabo OB van ituruka Dar es Salaam ubu iri kuri stade regionale ya Kigali yitiriwe Pele abantu barimo barayi barakora za teste zinyuranye ubu tuvugana harimo inama irimo guhuza polisi n'abayobozi mu nzego zose za Rayon Sport barimo bategura ibi birori kugira ngo bizagende neza umutekano uzaba ucunzwe neza niyo mpamvu ngira inama umufana wa Rayon Sport kugura itike aka kanya zitaramushira na kuko twiteze ko ziri bushira uyu munsi zose ndetse n'imyenda ntazajya umuntu uzana jezi yasize ishize ngo ajye kuri Rayon Sport imyenda irahari nayo kwesa collection imyenda yarayisubiye ariko karenze ntabwo ararangura
Yahari tayari. Iya mbere yashize huko agiye gufata indi mukanya. Aha, ubwo abarewe bagiye no kuri SK. Hanyuma ngabo. Mm. Irahagera ryari taraboneka andavuga home kit na VIP ili ya polo kwa wabikoze mburujo uri strategike dufite uyu mwambaro w'umweru dufite uri utusha kuri tradisyon ya Rayon Sport utusha kuri aho Rayon Sport ikomoka mwarabibonye biriya birango by'inyambo z'inyanza mwarabibonye uri ko hariho umwaka ikipe yashingiweho uyu mwambaro ni collection ya genewe Rayon Sport Day aba rayon bakunda home kit bakunda umwenda w'ubururu bakunze kari aga pink bashaka kuba ariko bigurira cyangwa ama VIP kits iyi myambaro yindi ubwo bazayigura ku munsi w'ejo kuri stade ni ukuvuga ngo kuri stade azabari ama tent ama stands atandukanye ya kwesa yo kugira ngo abantu bashobore kugura iyo myenda ariko ushaka kuzaseruka yambaye neza ni nagura uyu mwambaro w'umweru niyo collection yagenewe Rayon Sport Day umunsi w'igikundi ku mukino uzabahuza ku munsi w'ejo n'ikipe ya Azamu birashoboka ko twabonye kuri social media zarimo vuga ko muzatanga igikombe se uyu mukino koko igikombe muzagitanga izatsinda izahabwa igikombe yego nibyo murakoze cyane dufite official sponsor w'iki gikorwa cyose uko cyakabaye yitwa Top Life Top Life murabizi ko nyirayo yitwa Mr. Easy ni umuhanzi w'umunyanigeri ukomeye tugomba gushyiramo igikombe igikombe cyitwa Top Life Cup ikipe izatsinda n'izagitwara ubwo Azam idutsinze yagitwara tuyitsinze twagitwara nitunganya ni penalty nta kabuza ikindi match ko iri saa 12 kandi akaba aragiye hagaragara ikintu kuri Kigali Pele cy'amatara ubunono h'amatara yabarakize yarakozwe icyo kintu rero abakigaragaje si ntabwo Rayon Sport irimo twebwe twavuganye n'ubuyobozi bwa stade tuvugana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali nta kibazo na kimwe abantu ko baharebe match ya Rayon Sport na Al Hilal Benghazi amatara ameze neza nuba amatara arahari arakora nta kibazo na kimwe afite sawa katugushimire cyane murakoze cyane Fine FM goreka nibutsa abantu ko bagura amatike bakanda akanyenyeri 5 1 3 urwego akanyenyeri 513 urwego ukigurira itike yawe cyangwa se ukayigura mu buryo bw'ikoranabuhanga ujya kuri website yitwa ticket.rw amatike ari mu byiciro binyuranye harimo tike z'amafaranga 5,000 hari hadatwikiriye tike z'amafaranga 10,000 ahatwikiriye na tike z'amafaranga 20,000 muri VIP izo nazo akisigaye nkeya cyane twiteze ko uyu munsi ayo matike yose aza kuba yashize sawa hanyuma mbere yuko mundekura reka mbanze niwutse akantu kamwe abantu hari ikipe zimwe numvise zirimo zipanga zishaka gukoresha ijambo amatsinda amatsinda iyo wayagezemo hari badge CAF iguha ukayambara ku kaboko iyo badge ijya ku myenda y'ubururu gusa ubwo biraza gusaba ko izo chipe zibyifuza zahindura imyenda zigatangira kujya zambara ubururu n'umweru n'ubu ngo ari bishobora kuzipima ikagira mu matsinda mbere y'izo zindi ko yambara ubururu rwose birashoboka ko ngo rero yazazitanga kugera mu matsinda rero icyo nabasaba ni bitegure cyane champion y'u Rwanda kuko baraza kuyikina na amarira menshi nyuma yo gukubitwa ku mpande zose abantu burazamu twaganiriye mu gitondo bakihagera baravuga bati home and away mu kinyarwanda babivuga ngo iki none wabihise wabwira kuko ngo barashaka gutsinda iyo kipe home and away peyitoto niwe muntu wabimbazaga ambwira ati home and away mu kinyarwanda babivuga gute kugira ngo mishyire muri interview mwamaze kuba inshuti nababwiye ngo uyu mubano mufitanye ntituzi kuzarangira kuzarangira mu birori cyangwa mu marira undi mukinnyi uhari wanganirijeho gake bamwita Yannick Bangala Litombo yabwiraga abagenzi bati i Kigali ndahazi natwariye cani ndaza kubasobanurira uburyo umuntu ashaka intsinzi mu mujyi wa Kigali wavuye muri Yanga Yannick wavuye muri Yanga none se urishuka ko babivugaga kuri iyo kipe yindi cyangwa bivuga kuri mwebwe ku mukino mufitanyije umukino dufitanye ejo ni umukino wa gicuti bambwiraga bati iyo nsinzi tuzabatsinda n'ejo nkababwira ni mwitonde Haruna Niyonzima namwe muramuzi bakambwira ati natwe twikanzemo tumenye ko Baba Mzazi yaje muri Rayon Sport ariko imikino u Rwanda nk'uko rufite proje yo kugira u Rwanda Sports Hub abakunzi ba ruhago bamenye ko bagiye kubonera aha muri uyu mwaka w'imikino muzi iby'abanyamahanga amategeko arimo ahindurwa muzi uburyo turimo dushakisha amakarite kugera ubu Regisi ni muntu nzi ko yemera atinze yarambwiye ati kuri rekritema mwaranyemeje yarakwiyemeje ahantu afiteho dute ni hamwe
kuri gatatu ngo nagahemera ubugingo akimuko ari matsinda ibitego buri match ngo akimunaganije ngo nagabemera biramusaba kwitonda kazaza kureba umupira ku munsi wejo wenda hari zahari akeneye numero 9 reka muhe ahubwo yagiye mu mugi kuri igikundiro shop bakamukorera iyo jezi yanditseho numero 9 akandi ko muramira wapi bazayambara yabanje kureba oya iki uno munsi uteguye neza pe murakoze cyane asan san bwana ngabo Robin ari kintu asorejo cyo kugura tike bakibazi guri hakiri kare abantu bagora mu minota ya nyuma busanga bateza akavuyo byanajemo network ibikorwa ahubwo nibatagura ari bamwe bazazibura baramumpaye Blanco Harimo Mohamed Mustafa Mohamed Ahmed Urumva harimo Hamis Yassin Afman harimo Adam Omar Adam harimo Nasol Sadum Hamoud harimo Mamadou Samak harimo bita Chekhna Ahmadou Habadou Diakite munyama kabisa na 29 mutoza yitwa Yusuf Dabo Yusuf Body G Dabo Yusuf B Body kuri cyane n'ubuganwa rwa mushenge ni mubi cyane se yarakwita cene wae no mu Senegal yanakwita Yusuf Dabo head coach assistant wiwe kan ngarukira wa mugari kuri abangaho assistant coach wiwe ni Bruno Maurice Jean Ferry Romva hanyuma na Romelu de Oliveira Freitas avuga ikinya Colombia abantu 56 baba bamanuka yego 29 bakinyi staff 27 ejo kuri Radio Rwanda hano tutaleta msemaji wa Azam Azam Football Club akifafanua timu ya Azam FC kinaganaga kinagaubaga kibwo atakwata arashusha nayo ni muzima msemaji ariko je bizabikomeye akuzikubura buri Azam nayo izerekana abakinyi bayo bashya yaguze kuri Rio de izaberekana muri Rio de yabanje kuva muri Tanzania yitwa Hashim Ibwe Azam nayo msemaji ngabo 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 asko agera ngabo kuntuze hano kurutuka baramusumba ngabo ariko nyine bahite banakora babanze bakore press conference ubwo abanyamakuru turaza gusimbukira tumenye ibyahaganiriwe ubwo nuko gahunda zifashe gahunda y'imibare imaze kugera he ku Claude amatike gahunda amatike amatike bayiguhaye bayampaye nzuri stade rimera komeza kugenda yaguka gake gake hari amatike yongewemo muri VVIP bongeremo imyanya 28 kuri tike y'ibihumbi 50 harimo imyanya 28 muri VVIP y'ibihumbi 20 harimo imyanya 67 ahantu hari hasigaye tike nyinshi ni muri VIP igihumbi VIP ya indi 10 abantu 287 niyo myanya yari isigaye n'ibihumbi 5 abantu 652 no iyi mibare iri muri sisiteme ya Rayon Sports harimo tike nk'igihumbi 900 ariko kimwe mu bintu biri gukomeza uyu mukino kwizigira harimo nuko hazatangwa n'igikombe burya hazatangwa igikombe ikipe izatsinda izahabwa igikombe n'imidari ubu ni ubwa mbere bigiye kuba kuri Rio de urumva bimeze neza neza nka Emirates Cup cya gikombe Arsenal igitegura Azamu nitsinda igikombe niza gitwara Rayon Sports nitsinda niyo izatwara igikombe urumva icyo ni cyambere kiri gukomeza uyu mukino ariko na Robertinho
ngo hari impinduka ashaka gukora ku munsi w'ejo. Urumva? Wumvise televiziyo avuga ngo agomba kwica n'ubuyobozi bagashaka kumwataka. Kuko abahari ntabwo abatekerezaho. Urumva? Kandi yabivuze bafaringanye. Na ba natene iga ashaka kuba rwose atarabemeye. Nere iga ndwangu atarabemeye. Yaravuze ngo rwose mwataka agomba gushaka wakirikare. Yeah. Ugore ku munsi w'ejo ngo hari impinduka azakora mu bakinyi bari basanzwe bakina. Ariko abonye urebye wa mugani uburyo yakinyemo namuhaza abonaga ko ari kwirezereva ukuntu ashobora kujya gutya agatungurana akabashyiramo abantu batunguranye. Ko nk'igihe abantu basakurije ngo ashyiramo kira cyane ngo ni cyadama akagikinisha iminota nk'irindwi ya nyuma. Arakibitse. Babonaga ko asa nk'aho mubitse rwose. Cyane pe kuko urumva urebye impinduka zabayeho ukahita ubona n'uburyo baru na majari wabahise bavamo. Okay, tubona uburyo ba Elenga bagize gutya nabo bonaga basimbuza akabasimbuza. Cyane. Ubwo rero yitegure neza abantu banyaka Colombia b'ikipe yazamu. Aho bita DJ Brian. DJ Brian namwinjijemo bareyo. DJ Brian. Ajye yibuka ko ari njye wamuhaye Jean Paul. Avuga ni ikipe igenda uyifashe. Bazagwa amafaranga si ubuntu ariko nawe bizakuzamurira izina. DJ Brian karaka jezi ziramubereye pe. Karaka jezi k'umweru. Nafashe jezi yashyira mukuru wanjye nshyira kuri Instagram abantu barasara. Baravuga bati iyi jezi isigaye ufana. Iriya A bivuga Ashile. Ashile. Ngenda umuyobozi. Utazajya mujyana muri ibi bintu. Rugangura accent. Iyi ni Ashile iriho kuri Instagram. Papa wawe ni umuzungu yabitaga amazina ye agendanye. Ashire ari mu bambere bagura jazz aba yayiguza kireka ire azayigwa nyuma ashire nagukubita ashire erega aha nakorera ni naho abantu ze bafite iduka bando hano muri chic urumva itajyamo akagura bariho barazigura ndo barwo se ati 1968 away kit niyo babanje kukunda abantu rwa barazigura n'amasuka away kit ni keza kageze ku mwiza cyane k'umweru avuga ati turashaka kuba tugaragara neza. Ejo tuzagira umuntu wambaye jezi yake nizere ko baziguze icyashya rwose. Barabona icyashya gikera nawe waba uyifite ariko ugendana no tujye tugusanga n'ibirango bya Skol atari Skol raga uzapfa. Zabari ya zamani. Azamu ya na ko Skol yanze gutanga ntuzi. Kuba bamaze Skol nyine just Skol. Bahitamo laga. Niyo bazabamba. Skol laga. Ni ibyo rero bya Rayon si ibyo se. Rayon si ibyo. Ikintu cyiza nabonye kuri match ya APR nabo. Reka APR tuyinjire mu reka tubanze tugire gutya. Tunyuzemo umuntu gake gake. Marshal wo ku nkombo. Wo mugendana. Asante. Asante. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Ngabo Robin n'umuvugizi w'ikipe ya Rayon Sport. Ngabo waramutse. Ndabumva neza muranyumva namwe? Turakumva neza cyane Ngabo. Ni iki kibaye gitumye Rayon Sports itagomba kubera kuri Stade Amahoro ikaba yimukiye kuri Kigali Pele? Murakoze cyane abayimpinduka zitaduturutseho Stade twifuza gukoreraho Amahoro Stadium ntabwo ibonetse hanyuma twimuriye event yacu kuri Kigali Pele Stadium. Itariki ntabwo yahindutse, ama ekipe tuzakina Kawempe Muslim mu bagore na Azam FC mu bagabo nazo ntabwo zahindutse. Igihindutse ni venue, ndetse mu guhinduka kwa venue, guhinduka kwa stade tuzakiniraho, hari izindi mpinduka zigenda ziba. Mwarabibonye ko nko kuva ejo ku mugoroba izo mpinduka tukizibona, habayemo kubanza guhindura sisiteme y'amatike, uburyo abantu bagura amatike nabwo ntabwo buri buhinduke. Urakanda akanyenyeri 513 urwego ugure tike, cyangwa se ujye kuri website ya ticket akadomo rwa ugure tike. Gusa ibyo ngibi biraza gukorwa ku masaha ya pre-mid. Turi muri sisiteme, turimo turahindura amatike twari twakoze yo muri Stade Amahoro kugira ngo dutegure neza event yo muri Stade Regional ya Kigali. Byibura mu masaha y'isaa 9 saa 10 amatike baraza kongera gutangira kuyagura bigende neza. Hanyuma n'ibiciro by'amatike habayemo impinduka. Ni amafaranga 5,000 adatwikiriye, amafaranga 10,000 ahatwikiriye, amafaranga 20,000 muri VIP, n'amafaranga 50,000 muri VVIP. Uko niko ibiciro bishya muri Kigali Pele Stadium bimeze. Umunsi w'igikundiro Rayon Sports 2024 ntabwo yahindutse, izaba
izaba ku itariki eshatu z'ukwezi kwa munani ariko ntagari muri stade amahoro ni muri Kigali Pele Stadium. Ngabo icyo abantu bibaza hari abantu bari baguza amatike yenda ku munsi wejo ya bitatu biraza kugenda gute hanyuma abantu baraza kwiba n'abaguze VIP reka n'abaguze VIP byo biraza kugenda gute hanyuma hari n'abantu babibaza tese Rayon Sports itangaje stade amahoro itarabanje kujya mu biganiro bifatika n'ubuyobozi buryo bari babizi ko bayemerewe cyangwa batayemerewe. Icyo reka mpere ku cyo wari wabajije imbere ku bantu bari baguze amatike mbere dufite abantu benshi bari baguze amatike byari birimo bigenda neza cyane gusa abantu baguze amatike reka tubahe ihumure tubabwire tuti ubuyobozi ubu tuvugana aka kanya bari mu nama y'uburyo bagomba kuba yo kwiga uburyo bagomba kuba served abo bantu bagomba kureba umunsi w'igikundiro kandi neza buri umwe mu bitewe n'agaciro k'itike yari yaguze agomba kubona treatment nziza kandi bizamugendekera neza. Ni ihumure ryempaye umuntu uwo ari we wese waguze itike. Ku kibazo cya kabiri arubaje ngo Rayon Sports yatangaje stadio itaravuganye n'abayimanaginga ibyo ntabwo ari byo. Rayon Sports yari yahawe uburenganzira bwo gukinira gukorera iyi event muri stade amahoro ariko kubera impamvu zitaduturutseho habaye impinduka. Ngabo sawa umunsi mwiza murakoze cyane nende kujya mu ngo sawa pole ni pole ariko bihangana abareyo bihangana ni sawa pole turabakomeje pe abareyo turabakomeje stade amahoro ibibuga byose umupira wa Nyarugenge ibibuga byose umupira urakinwa ariko icyore abareyo bahombye umupira wa Nyarugenge financially icyo bahombye nicyo mbona ngiye financial mu buryo bwa mire mu buryo bwa mikoro ya stade Nyamirambo ya Kigali Perena aho yakira si bo yakwakiriye ku mahoro ikindi nyine ni ubwiza n'uburyohe bwa uburyohe na sound ibivuga neza ni ibintu byinshi cyane abantu bari kuryoherwa ariko n'ubundi ubwo abareye bazaryoherwa nyine ni kipe yabo ni birori bizategura peu importe umupira wa Nyarugenge ufite ikibazo kandi ikibazo gikomeye kitubwira minota ibiri iyo dusigaranye umupira wa Nyarugenge uracyarimo ibintu bya amateurisme bikomeye cyane kubera iki niba habaye kuganira inzego zikaganira zikagira ibyo zemeranwa bisa nkaho hari ahandi hantu hagomba gukorerwa consultation abantu bagomba kujya kubaza kuko ikigaragara hari ibyemezo byinshi bigenda bihindagurika Samir ubundi biteye isoni bitajyanye n'igihe hari ibyemezo bigenda bihindagurika bitajyanye n'igihe yego niba abareba kubwira ngo twaraganiriye twemererwa stade ariko hari impamvu zitaduturutseho byabaye bizemo ntabwo biri hagati ya stade amahoro na Rayon Sports nuvuga ngo Rayon Sports iramutse yabuze amafaranga yo gukodesha tuvuge urugero bavuga ati bagushyira muri tike utarishyura se ntabwo bishoboka nuvuga ngo rero hari ikintu kiba cyadobeje ibintu bya Rayon Sports ariko byose stade amahoro nayo ikagira confusion imeze gutya stade iba iri mu maboko y'inzego zitandukanye wasanga nk'ubungu bimba kubwira bati Rwanda Housing Authority ntabwo wenda iragira gutya ngo imurikire minisiteri ya siporo wasanga suma wenda nayo hari ibindi kivuga iti gutya na gutya ugasanga habuze ubu bifata icyemezo bibaye ari icyo ngicyo ntabwo tike zajya hanze reka mabwize ukuri wenda ni kuri radiyo y'igihugu ntabwo ngiye guca igikuba ariko ariko ntabwo ari kugira ngo bambi imwe stade ntibikwiye abantu bagakwiye no kuzajya bagira n'isoni wese ntabwo bikeye ntabwo bikwiye abantu bagakwiye kugira n'isoni nziza ndabashimiye murakoze cyane ntabwo umupira mu Rwanda weekend nziza aho kuwa mbere abana mbere na mbere abana mbere